nimubona ibi bintu mukabona umuvugizi wa DPR akize ibi bintu iyi mana izabirya ruswa wewe ko umuvugizi wa ya topi ya kosine dosi FOP reka mbabwiza ukuri kama mbaya munsubize yo ariko nimubona ibi bintu birangiye amahoro do ubabwiza ukuri nibashaka bagusubizeyo bagusubizeyo nimubona ibi bintu mubihonotsa amahoro mukabona ijisho ry'Imana rirabirebye rirabyirengagije ego ko ndi kumufite ufu nimubona nimubona umva nkubwiza ukuri ne pas prise ego nabwiye abantu ko ntazigera nyibesera niceceka nzaceceka ariko nivuga nzavuga kuko n'ubundi nagongwa ngapfa nasinzira ngapfa narwara ngapfa nimubona ibi bintu uyu mugabo abihonotsa amahoro akura mugabo ntakina amakuru mufite mujye mu mwuka nimujye mu mwuka nimujye mu kirere cy'umwuka muraza kumva icyo Imana iri kuvugana nawe bakozi b'Imana nepo umbabarira akantu ngiye kuvuga ukanya ditingire ukancirira imbere ushaka ukankinira inshuro eshatu yego ndaga kubitamo inshuro ebyiri turi tariki zinga uyu munsi none turi ro 25 Moturi 25. Zukwa kangahe? Zukwa 10. Nakoze inkuru nyinshi zimwe ndazizira ntazi byo nzira. Yego. Bwa buswa tugira bwo kutamenya amategeko n'inkuru dukora. Yego. Ugashiduka wibasiriye umuntu bigize icyaha utari ubizi. Yego. Bibwe. Muzambaze ibindi. Vuze ngo ntimuzampamagara naba mbeshye. Nanyize ngo nawe ugiye kuvuga ngo nako azoje kuhamagara. Kuko ndi oya no, nge ndi mwisi. Yego. Noneho mbabwiza ukuri reka mpanura iki kintu. Kandi ni mu kirere cya karindwi cy'umwuka. Ibi bintu umukuru w'igihugu naramuka byinjiyemo. Akunda abanyarwanda ndabizi gutunga umunyarwanda urutoki. Yego. Ukiya ibyo kumukangisha ngo hari icyo uri cyo ushaka kuvogera umuturage we. Ukagira umwaku akabimenya. Afite ukuntu agikemura yego imana yamuduhaye nka Mose ushumbye u Rwanda ushumbye abanyarwanda intumwa y'Imana umugani wa wamuhanze yego mu mwemere cyangwa mu mwihorere harubwo ajya atungurana agakorana n'Imana yego hari abantu bari kuririra mu byumba byabo bishwe n'agahinda bafite ibikomere abandi basubiye ku nzoga bitewe n'amateka kwihangana byabananiye abandi basubiye mu myuga yo gusambana abandi bashinze utubare abandi basohotse muri adiperi basubira mu gaturika abandi basubiye kujya kubandwa no guterekera kubera ko itorero ryamaze kurangira ariko ndagira ngo mbabwire batatu basigaye barabakoraho ntago Imana yahomba ntabwo Imana yahomba zeru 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 ngo kwifishe abantu bayikoreye hasigareho zeru batatu basigaye ni ukuri kw'Imana batatu basigaye bazima batatu ni bande barabakoraho abo batatu ni bande murabona nta bukunguzi muriho mukora ibi bintu murabona nta nkurikizi bifite ibi biri kubivugira mu mwuka cyangwa ntago ndi mu mubiri ne po s'il vous plaît aka kanya ndi hano niyo wakerera ukajugunya hari wenda ncomotse mu kirere nakubwira ni sorry mbabarire sinarinzi ibyo ari byose narinzi yonde yego ariko ndi mu mwuka wo kuvuga kw'ibi bintu ntago biri burangire gutya kandi muzabirebesha amaso yanyu uko bikurikirana ibi bintu ujya kubivuga uravuze ngo nushe nimushake munsubizeyo nimushake munsubizeyo aho kantu wakumvise ibi bintu biraza kugira ibitambo ibi bintu biraza kugira ibitambo ibi bintu ntago biri burangire gutya gusa ako iyi mana mwarayicokoze murayishorogotora murayicokoza murayikubaganyirije umanganya irakomeza iri minyaminya iri bumbabumba kuko itifuza ko hari ikibi cyatugeraho ariko muyiteye guhaguruka ku ntebe yari iriho bayiteye burakari ntabwo ibi ariko bite byawe bandahe bamaze gufungurirwa insengero zitujuje ibisabwa kandi baratanze bitugukwa reka mu Rwanda ntabwo bikora sawa nyine bari kujya kubikora se bakaguhamagara wowe ninde wabikoze se biterwa
Erega ukuri kose nubwo muvuga ngo siko kuvugwa natwe turabizi ko hari ukuri wavuga ukisanga munsi y'amapine cyangwa bakakugurira bakanaguhenjura byose birashoboka ariko mbabwira icyo mutazatangira ruso reka nkibabwirire ha ibi bintu muri wa mukora ntabwo Yesu namanuka muri iki gihugu Yesu namanuka kuza kureba ibintu muri gutoba muri ma mukora cyane ukuri kw'Imana ruswa ntago izakora kandi umuntu wese azabisubiramo abisobanure nkuko yabikoze urabona iri senyurwa ry'insengero ibi nubukunguzi ibi bintu nugukungura ariko nyakubahwa reka kiro kano kanya kubahwa dore nyakubahwa nyakubahwa ni Kristo nyakubahwa ni umukuru w'igihugu jya uvuga uzika banza unyumve nyakubahwa ni Kristo nyakubahwa ni umukuru w'igihugu nge ndi nibishaka Theogene yego bya nyakubahwa ariko ADEPR yarangiye igihe yambara ibisarubeti ikajya gukora ingando nkumba urumva neza bakajya mu ngando yego ubundi butuvugana dufite izina rya ADEPR ariko nta ADEPR kibaho ariko kuvuga ngo uri umukristo w'itorero rya ADEPR nepo nguwa makuru tarufite yego uza abantu bamaze kugwa muri iri dini uzuko bangana ubuye buryo rura rusengero rwa rukiri uza ama miliyoni abaturage barutanzeho akaba bari kubakira bari gukora umurimo w'Imana hanyuma ubungukiye he uza kantu kabishe bashezemo ngo ntago bagurishije urusengero ahubwo bagurishije bo kuvugira rero itorero rirenze abantu 500 bisobanuye iki ngo twagurishije ibikoresho by'urusengero ariko nitwagurishije urusengero rese ubururi he urusengero ni iki urusengero ni iki basobanura ko kantu urusengero ni iki urusengero ni inzu isengerwamo yubatswe n'amaboko y'abana babana batanze imisanzu yabo bemera kuburara kugira ngo ibyo mwita umurimo w'Imana udatukwa cyangwa utagirwaho n'igisuzuguriro mwarabakenesheje murabahirimbiza korari ziremera abantu barya nabi abandi bari bagiye gusohorwa no mu nzu kugira ngo hari badatengwa badasubirizwa inyuma n'uko iyo misanzu mwabasabye batayibahaye urabona iri senyurwa ry'insengero amakosa ni ayandi ibi ni ubukunguzi nyine ni ubukunguzi ibi biri ku ntebe y'icyubahiro ya ADEPR kuko nta mukristo watanze igitekerezo cyo gusenya inzu y'Imana niba ari ukuvuga ngo ni mu gishanga mukaba muvuga ko rwubatse mu gishanga mufite impamvu z'ibishanga aka kanya leta ifashe icyemezo cyo kugenzura ibiri mu bishanga iki kintu azakivugutira umuti kandi muzakibona nimubona ibi bintu bidafunze imbaga y'abapasiteri ibi mwigize ngo mufite abo musangira mufite aho musehera mufite abo mukobokera mufite abo mugenda mukangisha ngo muziranye umugani wa perezida wabwira ngo wa mugani wanyu uzico ndico hari igihe muzakangisha abantu icyo muzi muri cyo bikarangira namwe ubwanyu mutarigeze mumenya icyo muri cyo uyu murimo w'Imana aho kugira ngo uvure abantu ibikomere ukabuteye abantu ibikomere kuri uru rwego amarira y'impfubyi n'abapfakazi abemeye kwambara ubusa bakambara boda boda bakitanga ku bintu byose bishoboka ngo umurimo w'Imana utagirwaho n'igisuzuguriro mwebwe muri hejuru iyo mukaba mwarafashe iyi myanzuro ndarahira isumba byose narababwiye ngo 2025 ukwezi kwa munane mukwandika ahantu mubishyire muri agenda aka kajagari kose kazarangira kandi ntimuzamenya ko kigeze kubaho amarira y'abakristo bigomwe ibyabo mubabwira ko muri kuba ku bwami bw'Imana n'imirimo y'Imana narababwiye nti dore itoroshi mu mpinduro rw'amenyo ndabwira nti muhame hamwe 2024 misakwe sakwe uzakica azaba ari umuhanga mutitega amaboko muri ruka mujya kundega ndashima Imana ko n'izi inzego z'igihugu ibi bintu bya deni byabageza aha ikibazo cya ADEPR iki ntekereza ko umukuru w'igihugu azahaguruka wubwe yego n'ububasha ahabwa n'itegeko nshinga rya Repubulika
kwarabi egoko kwangweke downloadings nta makuru fite ha kwangweke nico mutesi yasibye ndakibitse cyati ngumubwira ngo nacyo ndakibitse nge ndabika kandi ngewe ntago mbika muri telefone jo mutazahura nange mukangubanya ijosi mukayijyana ubika kuri email ah mfite aho mbika sha nange mfite aho mbika hanyuma mwuka w'Imana akabasura ati dore izintebe be yego aba barezi bari kumbeshera bibisambo mutoragure nange nzabana na nushatse kuvuga ko na Bosco ari igisambo oya Bosco naga ari igisambo nawe numukozi w'Imana wasizwe amavuta akira mikoro yawe nge urabizi yego niko mba nge ndabizi kuri umunyakuri niyo mpamvu banana go hosting aba bantu bibye abantu mana yanjye wagira ngo buri muturage wese wibwe n'abahanuzi n'abapastori asubizwe ibye ni ukuri kw'Imana ingengo y'imari y'igihugu cyacu yahita yikuba nka gatanu buri wese asubijwe ibyo yibwe bibwa n'abahanuzi yego harab bibye abantu babacuruje babagurishije amabuye babagurishije serviette babagurishije amazi ya niri babagurishije amavuta ngo bayakuye muri Israeli babahaye ibitaka muri Niboyi ngo ni ibitaka byera bararya bamaka ariko mwoka byaramwe banyarwanda mukunda Imana nuko mwayibuze abaririmbyi muri korali abahanuzi abavuga butumwa n'abapastori bigirira abadayimoni aba batatu abadayimoni wa mbere wataka ikintu kijyanye na gospel umudayimoni wo mu ipantaro kugitsina gore hakaza igini perezida wazo wa magini yego umungu ti yazabagore mwaho ngaho ejo bundi nakoze ikiganiro kivuga kuri karanda y'ubusambanyi bantera amabuye ndaceceka yego wakagabo we nawe wigize umuntu wa danje ntisawa Yese katubifurize ibihe byiza mwese mukurikira gahunda z'urugendo TV by'umwari ko bakoze subscribe ku channel yacu Imana iguhe umugisha hari umuntu ubuzima butameze neza tukwifurize kuba ubuzima bwagenda neza cyane kuri kamera zacu twakiriye umukozi w'Imana profete nibishaka Theogene ngira ngo mwese muramuzi n'umuhanuzi ukora ibitangaza bikaba hagari njye bikorane po ukoreshwa n'Imana ibitangaza ari ako nawe wabikora oya burase ibitangaza Imana igukoresha wowe bwa nti wabikora oya ibitangaza rega by'Imana ntago nkunda abantu ngo nge ngo nkora ibita oya Imana itagukoresheje se wakora iki nyine Imana twabigoroye byarangiye Imana niyo inkoresha imirimo n'ibitangaza Profete umba arumeze neza ndakomeye mu buzima busanzwe nta kibazo ndakubona usa neza cyane ni wa Kristo mwishe mukamubamba ipandese mwebwe tumuhora iki ni ukutemera twitureme Profete hari ikiganiro wegeze ukora abantu bagutera amabuye benshi cyane baravuga ngo aho ngaho ukoze amabara ukoza ibintu bidashoboka hari waraje urahanura avuga ngo insengero nyinshi zigiye gufunga izindi zisenyura abantu benshi baraza baragutuka ngo ni gute uza kuri kamera ugahanura ibintu nk'ibyo bidashoboka none mu minsi yashize twagiye kuba tubona insengero barazifunze urumva none ku munsi w'ejo nabonye n'urundi rusengero narwo basenye hari n'urundi batanze bavuze ko narwo rugomba gusenyuka mu minsi iri kuze kuza none se mwumvaga ari radarapo ry'abatinganyi rizasiga rikoze iki gushatwa ko bya byose ari radarapo rya erega nuko buriya mu buryo bw'umwuka abantu bareba bitandukanye yego intego strategy kototera gusenya umurimo w'Imana buriya uburyo byari byubatsemo mu buryo bwo kujijisha rubanda urumva utasinzirije imbaraga z'abera nguhumisha abakristo mu buryo bw'ubukonikoni bwawe ntago kiriya gikorwa cyo gusenya insengero ntago kiba kirimo gikorwa ko ikizira kingi yahera intandaro y'ibibi byose mu itorero ADP ni ririya darapo ry'abatinganyi kwinjiza umwuka w'abakonikoni ahera hahera ku ruhimbi
icya mbere babanje kuzimya umwuka w'ubuhanuzi. Icya kabiri bamenagura amayerekwa n'amahishurirwa y'abakristo. Hanyuma idini ryatakwa n'umwuka wo kumva kuryoherwa n'ibinure deni bwa buhanuzi bibiri ivuga ngo mu minsi y'imeruka bazishakira ubuhanuzi bujyanye na marari yabo. Urumva? Yego. Hanyuma se mwatekerezaga ko biri abintu nangaruka bizagira? Rero kuntera amabuye, kutemera ko ari Imana yantumye, ibyo byari uburenganzira bwabo, kuko nari mbizi neza ko ubuhanuzi bugira agaciro ari uko busohoye, bwemerwa ari uko busohoye. Uza amatelefone nirirwa nitaba, sorry tubabarire mu bakwibajijeho, ndimo numvaga uri umwanzi w'itorero, nkumva no gusebya umuvugizi, nkumva mbese nyine ni daimoni yaguteye, ariko umbabarire naguciriye urubanza. Ndagira ngo mbamenyeshe ko nababariye kera na muntu mfitanye nawe ikibazo. Nose bishatse kuvuga ko biriya byose ari umuvugizi wa ADPR wabiteye. Uyu munsi nago ari we wabiteye, ariko ni watanze urufunguzo. Kuko idini cyari rifite umuvugizi urireberera. None se bakakanya Kristo amanutse mu Rwanda iyi saha akinjira mu bibazo bya ADPR ari byo bimuzanye, wenda bibaye ngombwa byabazwa nde? Byabazwa umuvugizi wa ADPR. None se kucyumbajije ikibazo ufite igisubizo? Ariko mbona umuvugizi nyine harigiye umuntu ashobora kuza akaguca mu jisho mu buryo itazi. Aya sha ni ukuri. Aya nepo ye ni ukuri. Hagira umunyarwanda ujya muri Amerika adafite visa? Ntabwo byakunda. None se ubwo bite byawe? Ariko wibuke ko niba umushyitsi aje kugusura harigiye ushobora kumubwira ngo ushobora kuba witeze icyo wari witeze ari buze aje kimuzanye, ugasanga si cyo kimuzanye. Ahubwo mpa urugero ruvuga ngo nimbishaka Theogene nk'umuhanuzi w'Imana guhanurira abantu n'amahanga, wemera ko imbaraga z'Imana zikorera muri we. Wowe nepo bibaye ngombwa kuza kunsura, waba uzi ko ugiye gusura umusinzi mugenzi wawe cyangwa waba uzi ko ugiye gusura umuhanuzi? Hanyuma ni gute se waza mu ibaga yawe wikoreye inzoga kandi ubizi ko ugiye gusura umuhanuzi? Mbere yuko tuba inshuti uzaho nsengera, uzi ibyo ndya, uzi n'ibyo ntarya, sibyo? Kubera iki rero uza wikoreye kanyanga mu rugo rwo kwa pasiteri? Hanyuma narangiza nanjye nkaguha uburenganzira bwo kubanza gutambira iyo nzoga yawe kandi ugiye no kuyinywera iwanjye? Rero ntabwo dushaka kugarura ibyahise, ariko ntabwo abazanye darapo ry'abatinganye ntabwo bamenye ikirahure, ntibamenye urugi, ntibapfumuye igikuta, kugeza ubwo wenda kanemere ko umushitsi wanjye yakorera amakosa muri salo, ariko se mu cyumba cyanjye yagezemo gute? Ashobora kwiyiba. Aya, buriya uruhimbi uzi icyo ari cyo? Hari umuntu usibye upfa kuruzamuka kenyege? Nese wajya kuhiyicaza abadiyakoni ntabwo baba bakureba? Baba bakureba. None se nyine yo uri umuntu ubikwiriye baragutambutsa kaba ariho ujya kwicara? Okay. Kuri yicano yaba harya yitwa ngo iki? Urugendo TV. Bajyeho. Nta kiganiro kiriho nzana itoroshe? Yego. Mwarage sibye se? Oya kirahari. Nese iriya toroshe mwumvaga ko nasaze? Ntabwo njya nkina amapuranka. Nazanye igitoroshe narabwira nti dore. Kristo aje kumurika mu bakomeye n'aboroheje, mu bazi ko bumva ko ibyabo bitazwi. Hanyuma se ubwo icyo utumva neza gusa ni gute ubundi yari hari ikintu ushobora kwibaza? Ni gute muri ADPR tubazi nk'abantu b'abahanuzi benshi, ni gute umuntu ashobora kuza akazana idarapo akaza ry'abatinganye ku ruhimbi kandi harimo abantu b'abanyamwuka? Nakubwiye ngo ikinepo, nakubwiye ngo urimo uragarura ibintu byo muri analoge. Na analoge ni muri antikite byarangiye. Ubu turiho tuvugana, hari ikintu mwe mutariho mubona. Itorero rigezwe rimo riragerwa amajanja. Erega wenda reka mbivuge muri iki kinyarwanda munyumve neza cyangwa munyumve uko mushaka. Kuva usabwa Imana Samweli yakwamburwa inshingano
zo gushumba itorero rya ADEPR mu Rwanda. Iki kintu mucyumve cyangwa mukihorere. Sindi umufana we ntabwo ari uko yari mise kigoroye ijana ku ijana. Hari ibyo Imana yamushimiraga, hari n'ibyo yamuregaga nk'umuntu. Yego. Sibyo? Ntabwo ku ngoma ye habuzeho intambara mu itorero. Kandi anavuyeho ntaho zagiye. Yego. Ariko ADEPR yarangiye igihe. Yambara ibisarubeti ikajya gukora ingando nkumba. Urumva neza? Bakajya mu ngando. Yego. Ubundi butuvugana. Dufite izina rya ADEPR. Ariko nta ADEPR kibaho. ADEPR sigari ku izina gusa. Nayo ADEPR yarangiye kera. Ako mushumba izayi ko abantu benshi babizi ko bakashoboyera. Wowe nunze naho rero umushumba. Ntago ngiye nshaka kuvuga ku mushumba. Kukuba kakanya tuvugana nta kibazo mfitanye n'umushumba. Yaba yoboye nka Sauli nta mwanya. Sibyo? Nta mwanya. Kuko I nothing nta kintu bimbwiye. Ariko icyo nemera nuko umukristo usigaye abisigaranye mu mutima we. Ariko kuvuga ngo uri umukristo w'itorero rya ADEPR. Nepo nguwa makuru tarufite. Yego. Uza abantu bamaze kugwa muri iri dini uzi uko bangana. Ubuye buryo. Rura rusengero rwa Rukiri uza amamiliyoni abaturage barutanzeho. Ako bari kubakira bari gukora umurimo w'Imana. Hanyuma ubungukiye he? Uza kantu kabishe bashezemo. Ngo ntago bagurishije urusengero ahubwo bagurishije bo kuvugira rero itorero rirenze abantu 500. Ukwiriye kuba ufite ubwenge bw'Imana atari ubwa kimuntu atari ubw'umubiri. Nongere mbisubiremo, kuvugira itorero rigizwe n'abantu 500 barenga 500 bingana no kuyobora akagari cyangwa se umudugudu. N'urugero. Yego. Birasaba ngo ubufite ubwenge bw'Imana. Ubufite ubwenge bw'Imana. Kuko iyo udafite ubwenge bw'Imana wivugira ibyo wowe wumva ushaka. Yego. Nyamara kandi nta gisubizo kizima kiba kirimo. Bisobanuye iki? Ngo twagurishije ibikoresho by'urusengero ariko nitwagurishije urusengero. Nese ubururi he? Urusengero ni iki? Urusengero ni iki? Basobanura ako kantu. Urusengero ni iki? Urusengero ni inzu isengerwamo. Yubatswe n'amaboko y'abana babana. Batanze imisanzu yabo. Bemera kuburara kugira ngo ibyo mwita umurimo w'Imana udatukwa cyangwa utagirwaho n'igisuzuguriro. Yego. Cyane ko biriya bintu bikorwa byatangiye muri 2018. Ubwo hatangiye ikintu cya mbere nanone cyo gufunga insengero zitujuje ibisabwa. Habaho gushyiramo sound proof, gushyiramo imirindankuba n'ibindi bisa nabyo. Ibyo byose ntabwo ari mu mufuka w'idini, ntabwo ari kuri konti y'itorero, ni mu mifuka y'abaturage. Mwari abakenesheje murabahirimbiza, korari ziremera abantu barya nabi, abandi bari bagiye gusohorwa no mu nzu kugira ngo ahari badatengwa, badasubirizwa inyuma n'uko iyo misanzu mwabasabye batayibahaye. Hari ubwo pasita ashobora kubwira ati abakristu ngo nimudakora ibi ngibi ndabatenga. Reka rero mbabwire, reka njye mbabwire. Yego. Ikibazo cya ADEPR. Leta nitakinjiramo. Yego. Bigakomeza kuba gutya bituje gutya. Kuko ntago ibi bintu ntago nza akaboko kabiri inyuma, sinzi n'ikibyihisha inyuma. Yego. Nubwo wenda umuntu yajya mu mwuka akinjiramo agasesera, akinjira hirya wenda bikarangira anagiriwe nabi. Yego. Ariko ntago ibi bintu biri burangire gutya gusa. Ibi byo muri ADEPR. Ibi bintu ntago birangira gutya gusa, mbabwize ukuri. Yego. Ni ukuri kwiyamamagaye, mbabwize ukuri. Yego. Ibi bintu birimo ubukunguzi, ibi bintu birimo ubuhiga, ibi bintu birimo umwuka w'ubukenya, ibi bintu n'umubona Imana ikomeje kubireba, ikabireba uko nguko mwebwe mubyibwira. Ndarahira isumba byose, mubyitege kandi mubyitegure. Reka reka. Nepo ntabwo ibi bintu byarangira gutya.
ubona bizarangira gute nade ibi bintu bya imana izo uko bizarangira pe ariko ni mujya mu mwuka barokore ba Kristo bavandimwe ibi bintu bya DPR n'umusinzi arabireba akabona iyo bigana ngo mishusho yawe ubona bizarangira gute nepo oya nzarya impungure naziguri urabona iri senyurwa ry'insengero ibi ni ubukunguzi ibi bintu ni ugukungura ariko nyakubahwa reka nshyireho kano ka nyakubahwa dore na nyakubahwa nyakubahwa ni Kristo nyakubahwa ni umukuru w'igihugu jya uvuga uziga banza unyumve nyakubahwa ni Kristo nyakubahwa ni umukuru w'igihugu nge ndi nibishaka Theogene bya nyakubahwa wabishize naringashyize kugira ngo ubahe na unyubahe ariko udashize ako kantu nago ndi nyakubahwa ngo hariya ngo harimo ubukunguzi harimo ubukunguzi bukomeye arinde icyambere tega amatwi harimo amafaranga y'abapfakazi yubatse rura rusengero harima y'abakene harima y'abakozi bo mu rugo harima y'abayede harima y'abazamu harima y'abanyerondo bahasengera harima y'abakubura mu muhanda harima inzego zitandukanye oye mbere yuko uvuga guhubira no bukunguzi banzu menye ngo ni iki cyatumye barusenye amarira y'abakristo bigomwe ibyabo mubabwira ko muri kuba ku bwami bw'Imana n'imirimo y'Imana narababwiye nti doritoroshi mu mpindura urw'amenyo ndabwira nti muhame hamwe 2024 misakwe sakwe uzakica zaba ari umuhanga mutitega amaboko muri ruka mujya kundega ndashima Imana ko n'izi nzego z'igihugu ibi bintu bya deni byabageza aha ikibazo cya DPR iki ntekereza ko umukuru w'igihugu azahaguruka ubwe yego n'ububasha ahabwa n'itegeko nshinga rya Repubulika iki kintu azakivugutira umuti kandi muzakibona harano nimubona ibi bintu bidafunze imbaga y'abapasite ibi mwigize ngo mufite abo musangira mufite aho musehera mufite abo mukobokera mufite abo mugenda mukangisha ngo muziranye umugani wa perezida wabwira ngo wa mugani wanyu uzico ndico hari igihe muzakangisha abantu icyo muzi muri cyo bikarangira namwe ubwanyu mutarigeze mumenya icyo muri cyo uyu murimo w'Imana aho kugira ngo uvure abantu bikomere ukabuteye abantu bikomere kuri uru rwego amarira y'impfubyi n'abapfakazi abemeye kwambara ubusa bakambara boda boda bakitanga ku bintu byose bishoboka ngo umurimo w'Imana utagirwaho n'igisuzuguriro mwebwe muri hejuru iyo mukaba mwarafashe iyi myanzuro ndarahira isumba byose narababwiye ngo 2025 ukwezi kwa munane mukwandika ahantu mubishyire muri agenda aka kajagari kose kazarangira kandi ntimuzamenya ko kigeze kubaho urabona iri senyurwa ry'insengero amakosa ni ayandi ibi ni ubukunguzi nyine ni ubukunguzi ibi biri ku ntebe y'icyubahiro ya DP kuko nta mukristo watanze igitekerezo cyo gusenya inzu y'Imana niba ari kuvuga ngo ni mu gishanga mukaba muvuga ko rwubatse mu gishanga mufite impamvu z'ibishanga aka kanya leta ifashe icyemezo cyo kugenzura ibiri mu bishanga bahera ku ruganda rw'isukari rwa Kabuye bahera kuri etegisirwa babona ibintu byinshi bikiri mu gishanga kuko ntago ijisho ry'umukuru w'igihugu ryazenguruka ibintu byose ngo ribibone bandahe bamaze gufungurirwa insengero zitujuje ibisabwa kandi baratanze bitugukwa reka bintu mu Rwanda ntago bikora sawa nyine bari kujya kubikora se bakaguhamaga uwo ninde wabikoze se biterwa uwo ninde wabikoze biterwa erega ukuri kose nubwo muvuga ngo siko kuvugwa natwe turabizi ko hari ukuri wavuga ukisanga munsi y'amapine cyangwa bakakugurira bakanaguhenjura byose birashoboka ariko mbabwira icyo mutazatangira ruswa reka nkibabwirire hano ibi bintu muri wa mukora ntabwo Yesu namanuka muri iki gihugu Yesu namanuka kuza kureba ibintu muri gutoba murimo mukora sha nukuri kw'Imana ruswa ntago izakora
kandi umuntu wese azabisubiramo abisobanure nkuko yabikoze. Noneho mbabwiza ukuri, reka mpanure iki kintu, kandi ni mu kirere cya karindwi cy'umwuka. Ibi bintu umukuru w'igihugu naramuka byinjiyemo, akunda abanyarwanda, ndabizi gutunga umunyarwanda urutoki, ukiya ibyo kumukangisha ngo hari icyo uri cyo ushaka kuvogera umuturage we, ukagira umwaku akabimenya afite ukuntu agikemura. Ego Imana yamuduhaye nka Mose ushumbye u Rwanda, ushumbye abanyarwanda, intumwa y'Imana, umugani wa wa muhanzi. Ego mu mwemere cyangwa mu mwihorere, hari ubwo ajya atungurana agakorana n'Imana. Ego nimubona nimubona ibi bintu, mukabona umuvugizi wa ADEPR akiza ibi bintu, iyi Imana izabirya ruswa. Wee, umuvugizi wa ADEPR papilla kosine dosi efopit, reka mbabwize ukuri kama mbaya munsubize yo, ariko nimubona ibi bintu birangiye amahoro do. Ubabwize ukuri, nibashaka bagusubizeyo bagusubize. Nimubona ibi bintu mubihonotsa amahoro, mukabona ijisho ry'Imana rirabirebye rirabyirengagije. Ego ko ndi ufite ihupfu, nimubona umva nkubwize ukuri, ne pa prise. Ego nabwiye abantu ko ntazigera nyibesera, niceceka nzaceceka, ariko nivuga nzavuga, kuko n'ubundi nagongwa ngapfa, nasinzira ngapfa, narwara ngapfa. Nimubona ibi bintu, uyu mugabo abihonotsa amahoro. Akura mugabo nta makuru mufite, mujye mu mwuka, nimujye mu mwuka, niyo mpamvu nako tugufite kugira ngo uduhaye makuru, kwa nimujye mu kirere cy'umwuka, muraza kumva icyo Imana iri kuvugana nawe. Hari abantu bari kuririra mu byumba byabo bishwe n'agahinda, bafite ibikomere, abandi basubiye ku nzoga bitewe n'amateka kwihangana byabananiye, abandi basubiye mu myuga yo gusambana, abandi bashinze utubare, abandi basohotse muri ADEPR basubira mu Gatulika, abandi basubiye kujya kubandwa no guterekera kubera ko itorero ryamaze kurangira. Ariko ndagira ngo mbabwire, batatu basigaye barabakoraho, ntabwo Imana yahomba, ntabwo Imana yahomba zeru ngo kwifishe abantu bayikoreye hasigareho zeru. Batatu basigaye ni ukuri ku Imana, batatu basigaye bazima, batatu ni bande barabakoraho? Abo batatu ni bande? Abo bari kurira mu cyumba cy'amasengesho, bari kunihira Imana, bari gutaka. Ndagira ngo mpanure ijambo rivuga ngo amarira yabera yamaze kugera ku Uwiteka. Murabona nta bukunguzi muriho mukora, ibi bintu murabona nta nkurikizi bifite. Ibi biri kubivugira mu mwuka cyangwa ntago ndi mu mubiri, ne po s'il vous plait, aka kanya ndi hano niyo wakerera ukajugunya hari. Wenda ncomotse mu kirere nakubwira ni sorry, mbabarire, sinarinzi ibyo ari byo, sinarinzi yonde. Yego ariko ndi mu mwuka wo kuvuga kw'ibi bintu, ntago biri burangire gutya, kandi muzabirebesha amaso yanyu uko bikurikirana. Ibi bintu ujya kubivuga uravuze ngo nimushake munsubizeyo, nimushake munsubizeyo, aho kantu wakumvise. Ibi bintu nepo, ibi bintu biraza kugira ibitambo, ibi bintu biraza kugira ibitambo, ibi bintu ntabwo biri burangire gutya gusa. Ako tewo, niba urusengero rutujuje ibyangombwa, urumva, niba ruri mu gishanga, niba nta parikingi rufite, niba nta murinda vuba rufite, parikingi urumva ntabwo ihagije. Nepo, waba wabonye imbaraga zatwaye abarusenya? Wazibonye cyangwa ntazo wabonye? Nazibonye. Parafo wabonye ko byari ibyuma? Yego. Sharpande yayo ndayizi ni ibyuma, ndaruzi. Yego. Matafari si ruriba? Yego. Basanze ari rukarakara? Oya, ni ruriba. Byari ibiti se? Oya. Ruri mu muhanda se? Ruri mu gishanga. Hari abarusakuriza? Ruri mu gishanga. Okay, uruganda rwa Kabuye ruri he? Rw'isukari? N'uruganda. Okay, voila. Ahanyuma, tegisi rwa yubatse he? Harasibaya ni mu gishanga. Iri ku musozi? Urahara ni mu gishanga. Tugende tugenzure ibiri mu gishanga. Oya. Ibyo by'ibishanga reka tubyihorere. Ibyo biri mu nzego zabyo. Ndagira ngo mbabwize ukuri. Yego. Nyiramayira yoheje nyiramagana batari bujyane. Urabona ninde woheje undi? Icyo nzi cyo ni uko nzi ko ibi bintu biraza kugira ibitambo, ntabwo ibi bintu biri burangire gutya.
harabari buze gufungwa n'ukuri kw'Imana ntabwo ibi bintu biri burangire gutyo urabona erega reka nkubwire nshuti yanjye utagira ngo hari ahari no icyitonderwa icyo nzi cyo nuko nzi ku jisho ry'Uwiteka ryamaze kwitegereza iki gihugu jisho ry'Imana ryamaze kureba iki gihugu ijisho rirajya mu nzego zose zishoboka mutega muhame hamwe muraza kumenya ibiza gukurikiraho uri mu isi imuka kandi mu isi imuka utureberayo nepo kabiri gatatu mu rugo rw'umugabo n'agasuzuguro iyi mana mwarayicokoze murayishorogotora murayicokoza murayikubaganyirije umanganya irakomeza iri minyaminyiri ibumbabumba kuko itifuza ko hari ikibi cyatugeraho ariko muyiteye guhaguruka ku ntebe yari iriho bayiteye burakari ntabwo ibi ariko bite byawe ibi ni ubushotoranyi bukomeye aka ni agasuzuguro n'agasumburutso muhame hamwe rero ikiza kubakorera mu giterure mu giteruza abiri kuko ukubisa imbwa bashaka shebuje amarira ya bera nepo yamaze kuzamuka yageze kuhoraho ayo marira niyo agiye kubakoraho harya mbabaze tubaze mbabaze ADPR mu Rwanda yego ni rwo rusengero ruba mu Rwanda rwonyine oya ni rwo torero riba mu gihugu cyonyine ari katolike kubera iki kubera iki ari ryo dini rihora ku manege ka rihora ku mugozi rihora rireleta ku rucundura no kubera iki icyo kintu umuntu wese akibaza bura wowe ubona rukubera iri torero ryahizwe kera ryahizwe zamani nta makuru umwe mufite ariko uwiteka wemeye ko ribaho yego ntago byarangira gutya ntago byarangira gutya kwaje kuba tubona insengero mu minsi yashize tubona RGB isoye urutonde rw'insengero zigomba kwamburwa ubuzima gatozi bw'itorero bwo bishatse kuva ko ari kuzisenya izo ngizo zose izindi ba nka ruwa rusengero rwa Zerafati banje barabwira ngo mwebwe mugomba gufata imitungo mukaza mukayimurikira RGB mwamara kuyimurikira RGB n'urusengero rwanyu rugasenywa urumva niba babambuye ubuzima gatozi ngo n'urwo rusengero ntacyo rwaho rukimaze ntabwo rukiriho nepo reka mve mu mwuka iki kibazo nkigusubirize mu mubiri ibintu bya Serafati ntabwo mbigusubiriza mu mwuka ndabiguha mu mubiri impamvu abanyarwanda baze kunyumva neza yego nta mana yigeze ikorana nabo satuma ko na mana yari muri Zerafa muri Bosco nayo akabantu benshi bamwemeraga nk'umugozi w'Imana ye abo nabemera njyewe ntago nshinzwe kujyaginga abakiranutsi n'abanyabyaha yego sindi n'umucamahanza kuko ntago ari cyo Kristo yampamagariye ariko akabi karavugwa n'akeza kakavugwa yego njyewe mpabwa ihishurirwa rya Bosco naraje hano ndabivuga yego hago nabicecetse abwira nti rero yego umuntu wese yego waciririye ziriya mbaraga akaza kubesha abanyarwanda ko ari Imana imutumye kandi azanye tekinike zo kwiba abantu n'ubujura yego ndababwira ngo izo mbaraga zikubitagura abantu hasi mwisi yababaho n'abazabaho izo mbaraga ntazibaho z'Imana ibyo biganiro birahari cyane ugishaka anyure ku iriba rya bera TV muheringi yego kirahari rwose cyangwa se amamagare yego njyewe muheringi akirebe nagikoreye ku mpanuro TV yego nabwira ni aya maparufe yego muri guhuhera abantu harimo niba hari uburozi bubi bubaho yego buriya ni parufe reka reka parufe ni uburozi buteye ubwoba kandi ari akantu gatuma abantu umuntu ahumura neza parufe n'uburozi buteye ubwoba parufe bazirogeramo abageni kugira ngo batazabyara parufe bazirogeramo abasore abakobwa bakajya birirwa babirukaho parufe ngo ngwi parufe n'uburozi bukomeye baze kureba ujyeyo kwa Bosco yego
kuri YouTube yo. Yes. Mm-hmm. Ujeyo. Ibiganiro yabihadinze. Na ntibabizi kwabidanorodinze zamani. Tubikenyereye kuko twari tuzi kwigeye kizagera. Mwabona tubacanye humuriro mu kabisiba. Yego. Twarabi ego ko. Kwangweke. Wadanorodinze. Nta makuru fite. Eh. Ha kwangweke. Nico mutesi yasibye ndakibitse. Cyatinde kumubwira ngo eh. Nacyo ndakibitse. Nge ndabika. Eh. Kandi ngewe ntago mbika muri telefone jo mutazahura nanjye mukangubanyije josi mukayijyana. Ubika kuri email. Ah mfite aho mbika sha. Nanjye mfite aho mbika. Yego. Hanyuma narabivuze nti nyamara abanyarwanda abanyarwanda kazi nyabu na bakristo mube maso muhumuke murebe. Hari insengero zirimo amavaze. Muri aya mavaze harimo kabutindi. Yego. Ibi bivuta bari kubasiga ngo babikuye muri Isiraheli farumasi wacu turazigira nyabuna ni muhumuke reka da ndabwira ni bari kubatwara ubwenge bakabibishize technique bativuga uvuyaho uri umusazi waravangiwe ndacecika nta mana yera ya Isaka na Yakobo yigeze ikorana na Bosco niyo mpamvu nababwiye ngo rimwe na rimwe hari ubwo umwuka w'Uwiteka ujye usura leta y'u Rwanda yego mana ikabakoresha iby'ubutwari ikaba kubitaka nyafu marayika kamanuka kinjira muri presidence agakatuka mu nteko ishinga amategeko agakata mu nga bagakata muri police agakata muri ribu mwuka w'Imana akabasura ati dore zinkebebe yego aba barezi bari kumbeshera bibisambo mutoragure nanje nzabana na nushatse kuvuga ko na Bosco ari igisambo oya Bosco ntabwo ari igisambo nawe ni umukozi w'Imana wasizwe amavuta akira mikoro yawe nge urabizi yego niko mbaho nge ndabizi kuri umunyakuri niyo mpamvu banana go hosting aba bantu bibye abantu mana yanjye wagira ngo buri muturage wese wibwe n'abahanuzi n'abapastori asubizwe ibye ni ukuri kw'Imana ingengo y'imari y'igihugu cyacu yahita yikuba nka gatanu buri wese asubijwe ibyo yibwe bibwa n'abahanuzi yego harab bibye abantu babacuruje babagurishije amabuye babagurishije serviette babagurishije amazi ya Nili babagurishije amavuta ngo bayakuye muri Isirayeli babahaye ibitaka muri Niboyi ngo ni ibitaka byera bararya bamaka ariko mwoka byaramwe banyarwanda mukunda Imana nuko mwayibuze murayikunda pe uruvuze ngo abakristo ngo biki gihe urumva none ejo bundi kwaje kuba tubona umwe mu bakozi b'Imana bita Sirasi ne bamwita byose birashoboka ngo nubwo bakuvuga kusambana ariko ntiwabi batumye yego ubona ubusambanyi buri mu bakozi b'Imana ubufata ute cyangwa abakozi b'Imana ni Yesu ushobora guhereza njyewe iyo nge nibishaka teoje iyo ngeze ku kintu cyitwa gusambana nditonda impamvu nuko abantu batabizi Imana iduhamagara turi abatindi yego bo ku rwego rwo hejuru rwambukiranye imbibi none uko igenda idusiga utwo ducericeri bimwe njya mbabwira ngo ayutakobokeye utaruhiye ntumenya n'uburyo yajera akabona umugore w'ibere ryabaye nk'isogesi ryacuramye nk'umukwana nawe wo ku gitoki yari kora kumva ntibigishuha akavuga tishaba kubeshe ubwo yagiye agahita muta ubwo yagiye nuko bagenda yego akantu turakumvise ubuse ubona koko Sirasa ari umugabo wo kurarikira ariko kubera ko indirimbo itaburamo bitanu bamutumiye nuko ahubwo bora ngafite amaraso ngo akundwa byatara abahanzi abaririmbyi muri korali yego abahanuzi abavuga butumwa n'abapastori yego bigirira abadayimoni aba batatu abadayimoni wa mbere wataka ikintu kijyanye na gospel no mudayimoni wo mwipantaro ku gitsina gore hakaza igini perezida wazo w'amagini yego umunguti yazabagore mwaho ngaho ejo bundi nakoze ikiganiro kivuga kuri karanda y'ubusambanyi bantera amabuye ndaceceka yego wakagabo we nawe wigize umuntu wa danje ntisawa ejo bundi ano hakurya mu ngo bya Edeni
urumva Imana yaravuze iti rero Adamu ibintu byo gukomeza kwigunga ntago mbyemeye ibimuhaye urwo rubaviti mube muri kumwe azitwa umugore ABCD na bira byose musoma yego inzoka ibiciye inyuma iti ho gatsindwa yo burya nta makuru ufite dore uko bigenda ABCD ramutondekera ababwiye abwira ati Adamu uzi ibintu burya burya uzi ibintu twahishwe barurambikanye uzati icyaha cy'ubusambanyi nubwo mbivuga mukenda kunyica ngo ndinjije ndamaze cyatangiriye muri Edeni ego numwuka watatse ikintu deni icyaha cy'ubusambanyi nico kintu niwo mudayimoni waje guhangana n'Imana mwisi kuko wamaze kukinesha n'ijuru rarifite kabakozi b'Imana n'icyo kintu kibize kandi nkubwiye aho byatangira umva nawe ntago nkubwiye intandaro yabyo nyine abakozi b'Imana mwagakwiye kugisengera mu katiba reba hano ni karande yacu ego ni karande y'abavuga butumwa abahanuzi badasambana wababara yego abaririmbyi badasambana wababara yego abahanzi 88% kwijana yego badasambana wababara yego abapasiteri badaheheta yego wababara erega bakiri hirya iri yiro de bar mu migutu y'ibijumba mu mihini y'ibijumba n'imihini y'imyumbati bataramenya makaroni aribwa gute ndibuka nje mbibona bwa mbere nageze ngo ninzoka batetse minyorogoto ndavuga ni kwa general Yesu ntago ibiwacu tubirye harazamuga ni foke nkabona biranyerera byikubita mu isana ntago bihaba bazanye ka mayoneze ndavuga nti noneho ndapfuye ibi byo babirya bate nuko Imana yagiye tugirira neza nepo yagiye dukiza imyaka myinshi yagiye duhindurira amateka aho kuyitura ibyo yadukoreye yego ibya Yesu ni kumuronko ibya Yesu ni kumuronko ntago namukora minkuru ntago namukora minkuru n'Imana irabizi teoje nuko nteye abantu bamaze kubimenya ako tukuzwe umuntu utanga ukuri n'ukuri kose nta muntu ujya kurinda kugera kuri ruriya rwego ari ubwa mbere ahubwo Imana ijya kukwanika yari yarakurambiwe ariko n'umuntu ntabwo byari ubwa mbere nyine umva nyine nibyo ndiho nkubwiye reka niwumva nibishaka bamunuganuga ukumva baramunuganuga yaba arengana yaba atarengana burya haba hari impamvu rero igihe kiragera Imana ikagusura mu nzozi mwana wanjye ko ngukunda nyabuna wahindukiye wagize ibyo uziririza bite byawe reka da ikavuga iti n'ubundi ubaye akahebwe mbaya mbaya ajya kuri tere bakubone niyicano nazanye higitoroshi hari umugabo wariye amafaranga y'umuntu umuntu muramutuka mu muhanyina mu mubagira ibisiga mu mumumanika mu gitimu bamwe mwatinye kumwana amabere ya nyina ibintu birakomera penina mwaramututse birambabaza yihangane mwaramututse birambabaza hagiye umuntu yubaka abantu ikinyoma cya kinyoma kikagenda kigafata ariko nzanye world limiti mwahise muceceka babwiye ati mutuze ngende gake ibimenyetso bimwe na bimwe hari aho tuba tubiryamyeho rero umukozi w'Imana Yesu arimo arohereza abandi bantu ku ishuri yego umugani we urava mu murongo hinjire yundi nyine uvayo hajya yundi ntekereza ko nukwiga iriya nukwiga nugusubiza ubwenge ku murongo ariko icya cy'ubusambanyi mu bakozi b'Imana oya ariko tiyo ntago uri umuntu yize ugiye kumira buryo ubwa mbere ura umugore wa mbere w'isezerano ntago babana urumva umugore yagiye kwikodeshereza ngo aba wenyine kandi impamvu yagiye kwikodeshereza umugabo yaramutaye aragenda aza hano ikinyinya hano hirya ndahaje ajya kukodeshereza umugabo yagiye gukodesha indi nzu azanamo undi mukobwa wa mukobwa nawe baratandukana urumva atera inda umukozi wabo mu rugo urumva ngeze abantu bagera aho muri bane cyangwa batanu igihe aryamana nawe abafata ku ngufu rero nepo nge ndigendeye iyo mbuze ibisubizo by'ibibazo njyewe ndakarenga niko mbaho ariko gusa nanone nyamara nandi uri vugira nduru ku nyamara dore ntureba nk'ubu reka mbabwire dore rubanda rw'umwami dore yego nayongwe nareba n'abarasubirayo
Nakoze inkuru nyinshi zimwe ndazizira ntazi ibyo nzira. Yego. Bwa buswa tugira bwo kutamenya amategeko n'inkuru dukora. Yego. Ugashiduka wibasiriye umuntu bigize icyaha utari ubizi. Yego. Bibwe. Muzambaza ibindi. Vuze ngo ntimuzampamagara naba mbeshye. Nanyize ngo nawe ugiye kuvuga ngo nagwaza ujya guhamagara. Kuko ndi oya no, nge ndi mwisi. Yego. Ntazize YouTube nazira n'ikindi. Yego. Ariko mbasezeranije kumugaragara. Yego. Ngiye kujya nkorera inkuri wanje mu rugo. Uh-huh. Nepo. Yego. Abo kwiriba ryabera bandebe cyangwa bazirorerere. Uh-huh. Ibitari Matayo, ibitari Luka, ibitari Abaroma, ibitari Abagalati. Nshobora kuzakwitaba kubw'impamvu z'ikibazo ushaka kumbaza runaka. Ariko ndagira ngo mbabwire ko iki kiganiro nakoze. Dore. Sha niba atari uwiteka wari uri muri njye wari uri kuvugana nanjye. Yego. Mubitegereze bizasobanuka. Bayi kandi. Yego. Nimero ni 07 83 01 002. Yego. Mungaburire njyewe ntawe nzabesha ngo irantumye 5. Yego. Nta handi mpinga. Kandi nanone. Yego. Dukure n'amaboko mu mufuka dukore. Ati ribyawe ndigende. Urakoze cyane. Ndigende. Urakoze cyane. Sawa re. Uy.